hari ibintu Mukadata yakoze bitari byiza pe antuma mu rugo umwana we mu bwikintu aragikurikiza yampaye urusenda rwari rutobaguye n'urushinge umusaza wanjye yajyaga amfata njye nari mutoya nyine kuri ko niwe nkurikira akamfata akanjyana ahantu nyuma nyuma y'amashuri urumva arimo abana bariraga ahantu ukabona nk'ibiryo byahamenetse kwa ugasanga nibyo turi gutora tukarya Hello bakunzi ba Ashuts 250 short kwenye kubasoza abari muri America muri Canada Zambia na handi ndetse nabari mu Rwanda mu ntara zose zigize igihugu cy'u Rwanda ndabasohoje uyu munsi tujye kuganira n'umutumirwa wacu mwiza cyane ngiye muzi kumazina ya Naomi sibyo umeze neza kombe neza na amafaranga agafaranga karimo uratwika cyakora fo no kuvuga ngo nawe ni cano wambaye ibyahatari nta cano ufite se oya cyaga cano ntago yiza na uzagaterime kariho kagezweho umuntu waje avuye mu you know imusanze aje gutwara cano avuye he ntago bize yeah aha okay Wambenis. Hey, merci. None se aka gasitire. Iyi stire yawe wambaye bayita ngiki? Eh? Eh, tubwire. Umeze kuseka, sije? Wambeneza. Mbabarira. Gakanzu, iki, udukweto. Made in Rwanda tu. Nizere ko ni kipi ari kubifirima neza. Za kubifirima neza ni kipi. Okay. Okay, tatani, hano tutangira twibwira utwende. Nitwa mugeni wa se Naomi. Mugeni wa se Naomi. Eh, kufite izina ryiza Naomi. Eh? Nayishoka. Nayishoka. Cyakora ratwikako. Yego. Okay. Tugiye kuganira na Naomi adusangize inkuru y'ubuzima bwiwe uko yakuze. Ndetse nahageze uyu munsi araza kudusobanura byinshi ibigeragezo byinshi yagiye acamo atubwire uburyo yakuze ingorane nyinshi yagiye ahora nazo kugeza hageze uyu munsi now reka dukurikirane iyi story yiwe kugira ngo adusangize ukuri so Naomi tangira utubwira rero incamake y'ubuzima bwawe uburi nyawe ndi Naomi umwana wa kane Muri bane? Nduwa kane turi barindwi. Muri barindwi? Eh. Umubyeyi wanyu arizigamiye? Eh. Naje nitambikamo hagati. Mu kuvuga naho se kubyibuje kandi nzi ko mbona abandi abashemo hagati abenshi baba bahorose kuko uwa mbere aba yarabasize. Aya. Nge ndarya we. Cyane. Cyakora biragusa. Ndarya nkana ngo. Kuvuga ngo uwa umwana wa kane mu muryango we wanyu. Amashuri ntago ari menshi. Warangije primaire? Eh. Secondaire? Oya. Byagenze bite kujya utayirangi? N'ubuzima tu. Nitubwire byagenze bite. Ni njye warivuyemo mbishaka. Ntago nabishakaga ariko. Nyenze bite kugira ngo urivamo nyine. Tugira dusangize tubwire impamvu yatumye urivamo. Biterwa n'ukuntu muri make abenshi barivamo kubera ibibazo baba barahuye nabyo mbere. Nse ni ibihe bibazo wahuye nabyo byatumye urivamo. Tugire nta kibazo. Oya. Ndaza kuva cutting. Oya. None se ubu ngo nanye ndabwira abakurikiye Aisha 250 ko ibyo biri nta kibazo ni privé nago ari kuri cyanze kutubwira oya kandi ari cyo cyatozanye kugira ngo dusangize
turagira ngo udusobanurire kugira ngo nundi muntu wenda uramutse ufite icyo gitekerezo cyo kurivamo bitewe n'impamvu ataziha bari n'umushoro kwa yarivuyemo ariko kubera ubuzima ugasanga byaramugoye byananiye kwiyakira hari icyo ushora kurivamo wenda ukajya hanze akaba hari ibindi ushora gukora bishora kugirira ubuzima wenda bugahinduka nawe wenda birashobora yuko yuko wenda wari ugize ariko ndi kubona umuntu umeze neza usobanutse Weyangewe narivuyemo bitewe n'ibitekerezo nge nari nifitiye muri nje biturutse kuko wenda nagiye nkura nkiri umwana n'igihe cyari kigeze muri icyo gihe ko biba ngombwa ko rihagarika bitewe n'impamvu ntashize hanze yego none se wabaga mu rugo icyo gihe byaba ariyo mpamvu wenda mukecuru yanze ko ujya ku ishuri cyangwa nago yabyanze ni nge wafashe umwanzuro icyo gihe wabaga mu rugo se nabanaga na mama Okay, noneho dusangiza ku nkuru y'ubuzima bwawe uburyo wagi wakuze. Ukimara kureka ishuri byagenze. Nimara kureka ishuri. Nyine ubuzima bwagiye bugorana. Nshaka kwiga njya kwiga imyuga. Niga n'umwuga ukomeye. Mekanike. Sesuye. Eh, amani ragora. Ubwo wigaga mu biki muri mekanika? Igaga gukanika imodoka tu. Waje kuyishobora se? Akarekereka. Waje ubivana. Ah, pibiravuna. Ako narabirangije. Ariko sinigeze mbikora. Kuvuga ngo wanankanikira imodoka yange se? Kusetse. Kiretse narakoze ibaba. Kuvuga noneho ningira ikibazo cy'imodoka ntago uzamfasha. Ah ya nzakanika iyanjye. Okay. Naomi agiye kudusangiza ku buzima bwiwe uko yakuze ndetse agiye kudusangiza uko yabaye muri famiye n'uburyo yaje kuyivamo akajya kwa mukase. Ah reka dukomeze tubwire. None byagenze bite kugira ngo mvemo. Ntago nzi ukuntu byagenze ko nari muto. Kuvuga wisanze. Ego. Ariko njya numva mama mbwira ko nagiye kwa Mukadata kubera ko nakundaga papa. Nagiye yo ndo umwana muto cyane. Nari nigaga materinere. Ngenda nzi ko numvaga ko abamama bose ari kimwe. Ako nene umuntu utari nyoko nagabira inyoko si bose ariko hari haba badafite umutima mwiza tu nge nagiyeyo numva ko ngiye kuri papa numva ndamukunze nago natekerezaga ko ubuzima bwaba bubi nyuma naje kuva nikaga materinere mvayo bankura no mu ishuri icyo gihe sinongeye kwiga ari baba kwe mu ishuri nyine bigenda bimbera bibi urumva mama ho yarari nari ndi mutoya sinari gufata umwanzuro ngo njye kumureba cyangwa se njye nifatira imyanzuro njye kubana nawe nta nubwo uri umwana ubana na mukase akamufata nabi nagira n'ubushobozi bwo kuba yabwira umubyeyi we areba ko kanya ko atabayeho neza kandi ababyeyi babo papa abenshi nago bajya bita ku bana babo batunze mu rugo kaba yumva umugore niba mutunze mu rugo akora inshingano zose z'urugo aba yumva n'umwana abayeho neza kandi nago biravuna nago ariko bose baba bariho neza no kuvuga ngo nibicya gukoraga bitari byiza byatumaga utishima ari gihe kimwe ni mu rugo iwacu papa yari yaguze inkoko barayiteka a
noneho twebwe twari turi mu gikari umugore afata inyama zose ashira musorori ajyana ku meza arangije afata isafuriya yatetsemo isosi asukamo amazi ashyiramo umunyu aratugaburira ubugari ntiyabimenye oya ntabwo yabimenye urumva abagabo wenda tureke b'iki gihe ko ab'iki gihe barakubagana ntabwo umugabo w'iki gihe bajya kumubwira ngo ari kurira muri salo umwana ari mu cyumba ntabwo bishoboka ariko icyo gihe ntabwo babyitagaho nyine we yaricaye bararya ko twebwe bari baraduhahamuye uwo mugore akubwira cara aha ngaha ukahicara utahaguruka atakubwiye ngo haguruka kuba warahagurukaga nyine ukabona ibibazo yadushyize mu cyumba turarya ubwo bugari n'amazi yari njye na musaza wanjye ko twari turiyo turi babiri uwo mugore yego uwo nkurikira turangije nyuma papa ntabwo yigeze amenya ibyabaye icyo gihe nyine twe twumvaga tugize imana tubonye n'ubwo bugari twumva nyine ubuzima n'ubwo tu ariko musaza wanjye kuko yari mukuru kuri njye we yarababaraga simbyiteho si njye nari umwana nyuma baza kutukuraho barimuka nabwo papa ataramenya uko tubayeho twamaze igihe kinini imyaka myinshi ko nageze primaire mu wa gatatu mu wa kabiri ndakeka ari mu wa gatatu ari uko tubayeho na mama wari ubizi na mbega ntabwo twari twemerewe kuba twasohoka ngo tujye kubwira mama ikibazo runaka bigoye mani biragora ni ukuvuga ngo mbashe kugenekereza ubwo buzima wagiye ucamo abana na nyoko na mukadata nibwo birashoboka ko byagize efekisiyo kuri wowe kuba utararigeze urangiza amashuri yawe neza kugira ngo uyakomeze ko njyewe nakuze ndi umuntu ugira ubwoba kumva nkiri umwana barampahamuraga simbashe kuba nakwisanzura mvuga ikintu nshaka nkumva sinzi mbega kuntu naba nabwira umuntu ikintu atari babanje kunyisanzuraho no mu kuva mu ishuri ntabwo byatewe n'uko numvaga mbangamiwe ariko sinavuga icyari kimbangamiwe uvuga ngo wari ufite igikomere ku mutima n'ubu ngubu kiracyahari cyane ntabwo byashiraho nk'ubu ngubu hari nk'inkovu ngewe mfite ku mubiri wanjye zatewe n'uwo mugore yaranagukubitaga cyane gusa ariko ntawe ukiriho yitabye Imana n'ubundi byarangiye watubwiye byaje kugenda bite nk'upfu wanaye icyizere igihe ushobora wenda kubwira umuntu ushobora kuba wenda ashobora kuba abaye muri ubwo buzima aho ukamubwira ati ngewe byagenze gutya na gutya ushobora kubohoka kubivuga none se n'ubundi ko byarangiye nusazana icyo gikomere nta n'undi muntu gihaye kibwiye ngo kimukize ashobora kuba hari undi wenda ukomeretse kurusha wowe wenda ari kuba muri ibyo ngibyo ariko atazi uburyo ashobora kubyitwaramo ikintu nababwira abantu wenda bagiye bahura n'ibikomere nk'ibyo ubundi kugira ngo umuntu agire aho ava n'aho agera ni uko we nta muntu wamukiza niwe wenyine wifatira igihe akitekerezaho akareba ibitagenda neza akabitekerezaho akavuga se wahindura gutya byagenda gute akagerageza nyine ko nanjye ntago uko mbayeho ubu ngubu ndishimye ndi umuntu witunze
ndacyafite mama n'abavandimwe na papa arahari ariko nago nagabana na mama nge kugira ngo numve hari aho nagera nge ubwanjye nifatiye igihe fasha nafashe nk'umunsi wose nsubiye inyuma gatoya twari twageze hahandi uvuga ko warageze mu mwaka wa gatatu ubwo buzima bwarakomeje nyine n'ibyo bikomere uri kubana nabyo then icyo gihe kigeze yuko papa yimuka byeje kugenda bitanyine urumva papa yarimutse arangije atujyana mu ishuri hano mu Rugunga arangije nyuma yaho twajyaga ku ishuri tuvuye mu Gatenga tukavayo n'amaguru tukajya mu Rugunga kena na musaza wanje urumva mu Rugungano yari yatujyanye ni kigo cyari cifashije pe we yatujyanye ari kugira ngo yereke mama ko adufashe neza ariko nanone ntago yabihaga gaciro ibyo yakoze ngabikurikirana menye ngo umwana kuko mujyanye mu ishuri ryiza wenda adukurikirana menye turiga twiga gute biragenda ku ishuri nago yajyaga abyitaho nyine we yakoze umuhango wo kudushyira ku ishuri gusa nyuma yaho twajyaga tujya ku ishuri abana bakabagemurira twe nta kintu twabonye twiriwe gutyo gusa turiga igitondo n'ikigoroba umusaza wanjye yajyaga amfata njye nari mutoya nyine kuri ko niwe nkurikira akamfata akanjyana ahantu nyuma y'amashuri urumva arimo abana bariraga ahantu ukabona nk'ibiryo byahamenetse kwa ugasanga nibyo turi gutora tukarya mana birababaje ariko ni story y'ubuzima buri muntu wese akora sinzi okay nago aho ngaho twahatinze kuko umwaka nago washize twarahize igihembwe cya mbere kuko uyu utangiye urumva umubyeyi atanga minerivari igihembwe cya mbere turakiga kirashira icya kabiri ntiyakishura icya gatatu mu hagati umwaka wenda gusoza baratwirukana turongera twicara igihe kinini musaza wanjye bimugora urumva kuncunga ndi mushiki we tubayeho nabi mu buzima bubi bwa turangije nyuma we yifatiye umwanzuro ajya kureba mama nsubiye inyuma gatoya hari akantu nakoreye mama ariko nabwo nagakoze atari njye ubishaka ko urumva najyaga nasohokaga mu rugo bampaye uruhushya ntabwo nari nzi ko umwana asohoka gutyo gusa ukaba yajya no gukina n'undi mwana mu yindi nzu wenda baturanye nabyo nari nzi nyuma hari ibintu Mukadata yakoze bitari byiza pe antuma mu rugo umwana we mu bwikintu aragikurikira rwari rutobaguye n'urushinge arambwira ngo genda ushyire mu kabati nta muntu ukureba nurangiza usure mama wawe ariko uhita ugaruka nanjye kurumva numvaga nikumburiye mama nkumbuye barumuna banjye numva ndiruka nyine njya mu rugo ndikora uko babimbwiye noneho maze kubikora mama yumva nyine biramutungwe kumva urusenda nzanye urusenda ntago yamperukaga urusenda urumva ni ikintu kitumvikana kuba wazana urusenda mu rugo ndangije mama ajya kureba asanga urusenda ruratobaguye n'inshinge zari nk'insenda eshanu yarankubise yarankubise mana yanjye kuvuga ngo yaguhaye urusenda n'inshinge kugira ngo bigende
Oya, we afashe urushinge atobora urusenda. Niba ari byo yari yashyizemo simbizi. Ararutobagura aramereza. Mugenda ushire mu kabati. Ubone gusuhuza mama wawe abavandimwe ari kuhitugaruka. Ngiye ngenda ndi kuri iyo kondisiyo ko ngiye kwisurira mama nta bindi. Ibyo urusenda sinabyitayo naragiye nyine nshira mu kabati ndiruka njya kubibwira mama. Nyine muhobera mbwira bampa ibi nibi. Akana urabyumva nari ndi nko mu myaka nk'itandatu nk'itandatirindwi niga nibereho gutyo gusa tu numvaga ubwo nyine ari ubwo buzima nyuma urumva mama arankubise ariko nago yankubise kubera we yankubise kubera umujinya ariko nyuma yaho yabonye nyine ko ari kundenganya aranyihorera nyuma yo kunkubita niba naratashe nagaho mbyibuka neza ukuntu byagenze ko ndumva nyuma yaho niba naratashe niba nararaye ngenda bukeye gusa mperu ikindi nibuka nuko nagezeyo na wara uwo mukadata ambaza uko byagenze ndamubwiye abankubise ambaza nyine bya kuntu byagiye bigenda ndamubwira na wara nkubita ngo bitantuka yatukanaga ibitutsi bibi cyane byatari ariko birangira nyine mama uwo mukadata muri icyo gihe ndumva aribwo yaje no kurwara arapfa amaze kurwara apfuye n'umwana we nta n'iminsi yashize nawe arapfa kuvuga ngo yarwaye iki kurya n'umwana yesapfa nago mbizi kungiye meruka bamujyana kwa muganga ngiye kumva numva ngo yapfuye si n'umwana nawe twumva yapfuye na nago ngiye narinzi ibiri kujya mbere muri yose kunari mutoya nakintu nitayeho oya sinakubwira ngo nabaje cyamwishe wapi nizi saha sinakibaza ariko nyuma yo gupfa ndumva aribwo mama yadutwaye na yadutwaye acyumva nyine uwo mama yapfuye ko umwana we twamenye ko yapfuye twe twaragiye kwa mama wacu nyine yadutaratwondora tutangira kubaho ubuzima twakabaye twarabayeho tukiri bato adufata neza pe ko umubyeyi waba ari umubyeyi tusubira ku ishuri turiga ariko urumva uko twigaga n'ukuntu yagendaga adufungurira inzira nge cya kintu cyo kuhorana ubwoba cyari kikindimo ahora numva ntashaka kuvuga no mu ishuri simvuge kenshi ugasanga barahamagara mama ku mwana we ntajya avuga ahora yigunze sinakinaga n'abandi bana ndibuka ko mama nigiye nari ngeze mu mwaka wa gatatu yigeze kuza ku ishuri niganaga n'uwo musaza wanjye nabwo abwira umwarimu aramubwira kugira ngo basi wenda abone nafunguka nkavuga ajya akunda kunshira ku kiburi tablo cyane kugira ngo nsubize nganire urumva abana babiri bari primaire bakundaga guca imigani cyangwa ibisakuzo agashaka kugira ngo nyine ngiye mbona umwanya wo kuvuga ako biranga pe numvaga meze nk'umuntu uziritse bigenda bikura ku nari nka nari meze nk'umuntu bashizemo ikintu cy'ubugome nanone bwihisha ahantu kuko numva nkiga muri iyo myaka mu wa gatatu mu wa kane najyaga ngira n'urugomo ariko nkarugira njyenyine niba uri nk'umwana wakubise murumuna wanjye nkaza kugutegera mu nzira nkagukubita wandega nta hantu byari gufata kubabonaga nditonda ntago mvuga nta muntu n'umwe ncokoza bikomeza gutyo nyine nyuma nibwo naje ku
Hari ikintu nakoze mu rugo ariko nari buvuge. Mama nibwo yangiriye ngo yabonye ko hari ikibazo mfite. Atangira kugenda anyegera cyane. Bigeraho noneho ngiyeho kugira ngo mbone ko we hari ikintu ashaka kumvura. Ahubwo nkabibona nkaho ari umwanzi wanjye. Urumva njyewe nkiri n'umwana niri mu rugo iwacu kwa mama. Nari nzi ko umukobwa bateye inda. Bamushyira muri toilette bagafunga toilette nyine akipfira akigendera. Ariko urumva wenda babimbwiraga ko babonaga ndakana k'agakobwa kari kugenda kamera n'utubere n'iki. Numvaga ikintu cyose vuze nyine ari ukuri. Kuko n'ubundi nakuze numva ko icyo bantegetse ngomba kugikora. Meze nk'akarobo ubwira agenda hariya kakagenda. Nikahave. Urumva nafite igikomere kinini cyane. Ariko nyuma byaje kugenda nyine bishira. Kuvuga ngo icyo gihe icyo gikomere cyari uko baguteye inda cyangwa ni imbere hose kurumva ni ibintu nakuranye. No na n'ubu nago navuga ko byashize. Ni ukuvuga also utubwiye udusobanura ubuzima wenda wagiye ucamo mu kwiga kwawe n'ubuzima ubwo bwagiye bukugora cyane. Ariko se icyo gihe mureka kujya mu mashuri ko wigaga mu wa gatatu wahise ukomerezaho cyangwa waje kurangiza gute? Narongeye ndatangira. Nanjye ntangira mu wa mbere kuko urumva icyo gihe ni nk'aho ntigaga. Navuga ko nk'ubwonko bwari bwarahagaze ntabwo nakubwira ngo nariga ko n'ubundi ntangira n'ubwo mu wa mbere nabwo natangiye meze nk'aho ari umwana utangiye bundi bushyashya. Ntabwo nigeze sinzi ukuntu nabisobanura. Mani simbizi. Ni ukuvuga ngo warangije amashuri angahe? Narangije primaire, secondaire nago nayirangije, narayicikishije. Byari kubera iki? Ni impamvu zanjye nyine tu. Kuvuga ni impamvu zimeze zitu z'ubuzima cyangwa zawe bwite? Z'ubuzima. Kuvuga n'ubu uracyafite igikomere, kuri wowe ndi kubibona njyewe. Oya ntabwo bikiri cyane ko ngerageza kugenda mbyikuramo kwa kuko burya ufite inshuti nziza cyangwa se abavandimwe bakuri hafi babona imibereho yawe bakabona wenda harimo ikintu cy'ikibazo wenda ntibabazi n'icyo ari cyo. Ariko hari igihe ugira inshuti ikagenda ikwibagiza ibintu bimwe na bimwe. Cyangwa se nuko ugenda ukura abantu muhura nabo ukabona wenda hari abafite ubuzima bubabaje kuruta ubwawe. Wowe ukibaza se kunje ubundi cyagenze gute. Ukabona ubuzima umwe yaciyemo cyangwa abayeho ukabona wowe ubwawe buroroshye. Bikaba ngombwa ko witekereza ukibaza se kubera iki nkomeza gutekereza gutya ku kinkomeza guca mu nzira zinizi bigatuma nawe ugenda uhinduka. Ni ukuvuga ngo akirangiza ubwo buzima utangiye none ubuzima bushyashya bwo twita ngo guhasolinga byaje gukomeza gute kugera noneho waje kwiyakira gute icyo gikomere ufite n'ubungubu gifite waje gukurana nacyo no gushaka ubuzima busanzwe ko nzi ko butoroshye buragoye ariko kugira ngo ibyo byose ubitambuke ugere aho ugeze uyu munsi ni iki cya ni iyihe ngabo mu mitwe wari ufite? Ni mama wanjye. Yakoze iki? Mama yakunze kunganiriza ariko nyine kenshi cyane yakunze kutuganiriza kandi atwereka urukundo.
Ndumva natangiye gukorera amafaranga kubera mama. Najyaga mukurikira mu mujyi niho yakoraga. Nkamukurikira ari umutayeri. Nkagenda nkareba ibyo akora. Niba wenda tuvuga ari nk'ibiraka afite nkamuterera ipasi kugira ngo nyine anshimishe agafata amafaranga akayama nk'aho anyishuye. Kurumva we yagira ngo ariko amafaranga yamaga sinakubwira ngo nayakoreshaga iki ntabyo nzi. Ntabwo nari nzi ko amafaranga bayafata bakaba bayabika cyangwa bayakoresha. Nyuma yaho ndumva naramukurikiraga, nyuma nza kubivamo njya gukorera abantu. Hari umuntu nyine twahahuriye, abantu nakoraga nibwo yatangiye kunyigisha. Yari mugenzi wanjye, n'ubu ngubu n'inshuti yanjye magara. Inde yitwa Murekatete. Yakwigishaga iki? Kudoda? Nyine nibwo natangiye kumenya ko nafata amafaranga nkigurira ukweto, nkaba nagura umwenda cyangwa se nkayabika. Urumva we twaranganaga pe. Ariko kubera ubuzima wenda yagiye abamo, sinzi njyewe kubera ukuntu numvaga mbayeho, numvaga nta kintu na kimwe nitayeho. Kuvuga nyine we yagiye bino by'abana b'inshuti b'abakobwa niko yagiye nyine, tugakorana nkabona tuciye nk'ahantu ku gakweto, akahita ambwira ati ntibaduhembye tujye kugura urukweto. Nkakagura nkumva biraryoshye kwigurira ikintu nkumva ni danje. Kuvuga ubuzima burakomeje aho ngaho, noneho uza kujya kwibana. Byagenze bite kugira ngo ufate decision noneho kuvuga ngo ngiye kuba mukuru kugira nibane nkomeze ubwo buzima noneho ndimo nshakisha ubuzima? Urumva namaze igihe nkora, nyuma kugira ngo mfate umwanzuro wo kwibana nari maze kuba mukuru. Ne maze nk'imyaka ingahe nibana? Kuvuga watangiye 2015 kwibana. Kuvuga muri icyo gihe none usasa utangiye ubuzima bwo guhasoringa, gushaka ubuzima, imibereho n'iki n'iki. Nta basore mwigeze muhora se uvuga ati tupange ibintu byo kubana n'iki? Barari. Ni bangahe? Oya, ibyo kubana ni umwe. Ni ukuvuga ngo tujye kuri iyo sitori waje kumbwira yuko hari umuntu mwize gupanga mugera no kumushinga wo gupanga ubukwe, byaje kwanga gute? Umuntu twahuriye ku kazi aho nakoraga nyine hari umuntu uba yifitiye ibibazo bye byaterwa n'ukuntu we yumva yimereye mu mutwe yajagaraye, wenda mugahura ugasanga wowe nta stress ufite cyangwa ibibazo byawe bishyize ku ruhande wifitiye umunezero. Twahuye nawe ariko ameze nyine ari umunsi mubi kuri we. Ndamuganiriza nyine muba hafi tu tumenyana gutyo bigenda bikomeza, tuza kugera igihe turakundana. We hari hashize nk'ibyumweru bitatu na n'ukwezi kurimo nibwo yambwiye kubana nawe. Ndavuga wapi, umuntu siwumuzi, suzi ngataha he, suzi nta kintu na kimwe umuziho kuba umubona gutyo gusa tu.
Nabaga happy na umuntu nago nabana nawe. Namukatira. Narangira. No kuvuga kuva icyo gihe. Oya, nago byarangiye. Nyine we yarabyumvishe muhana impamvu. Ariko nyuma nabwo hashize nk'amezi abiri. Yarongera arabimbwira. Nanone numva ni vuba. Ndanjye ndamukatira. Ariko nyine nkamukatira duseka tu. Nago yabigize ibintu birebire nanjye nkumva birangiriye aho. Bikomeza gutyo. Ubu nyine biraho birasanzwe. Ubu muracyari kumwe? Eh, oya, ibyo ntabwo ari ngombwa. Wambwira ariko. Oya. Ni ukuvuga ngo bya bindi bajya bavuga mu mushinga uri gupanga, nta gikwe gihari. Oya, ntabwo nabivuga. Ntabwo nabivuga. Kubera iki utabivuga? Ntacyo. Nzakora ubukwe. Ntabwo mbizi. Ngo uwo ngo waramukatiye mbese birarangira ubuzima barakomeza. Okay, dukomeje ubwo buzima noneho bugoye inzira nyinshi zigiye zizitanye utigeze utubwira zimwe zitubwira ariko hari imwe igikomere gifite ku mutima utatubwiye wenda tuzagaruka duhe pati tu yabyo sibyo icyo gihe noneho sasa ubwo buzima bwose burimo ubuzi isaha watubwira ko uri muntu ki ni ubuhe butumwa watanga ku muntu uri kureba kino kiganiro ushobora kuba wenda nawe yaraciye muri izo nzira cyangwa se ashobora no kuba arimo kuzicamo ariko ukabambwira ati uzabigenze gutya na gutya komera gutya bizagenda gutya na gutya unadusangize n'ubuzima bwawe noneho uyu munsi uwo uriwe biragora kubona umuntu wabayeho gutyo yishimye ako nje none andishimye nta kibazo na kimwe mfite kurumva iyo uri umuntu maze kumenya kwikorera wowe ku giti cyawe ukaba wakwishakira amafaranga ukaba wakwishyurira inzu ukaba wakwikorera ikintu runaka utatekerezaga ko cyaba nta kintu cyose cyaguhagarika mu nzira zawe nyine ku muntu na ugifite icyo gikomere kugeza n'izisaha nambwira wenda arimo aridindiza we nkanjye ngiye ku giti cyanjye ndakorera amafaranga yanjye nkitunga ariko cyafite igikomere ariko kirahari ariko ntago ngiha umwanya yubihaye umwanya hey man inzira ziba ndende gusinzira biranga amafaranga ukayashaka ukayabura kandi wenda unayareba ntago biravuna nyine icyiza rero ubyikuramo ntago bivamo burundu ariko ukaba ubishyize ku ruhande ariko ukajya ubisiga nko mu rugo ukagenda wowe bwawe ku giti cyawe hari umuntu wigeze kuvuga ngo guhora useka ngo bituma umuntu ukureba atamenya wowe ikikurimo ntamenye niba ubabaye niba wishimye wowe abona uho ruseka tu nawe n'umuntu ufite nk'ibyo bibazo wahuye nabyo azabanze kwanza yige guhora yishimye muri we yishakemo umunezero yumve ko nta muntu mwiza kuri iyi si nkawe yumve ko nta mukire kuri iyi si nkawe nyine yihe morale tu ikintu yumva kubura nta muntu utagira ikintu byita gute intego ari igihe wowe uba ufite nk'ikintu ushaka kuzageraho ariko ukibaza bizaca mu zihe nzira bizagenda gute bitewe na cya gikomere ufite yubihaye umwanya kumva ko ntacyo wageraho kumva ko ntacyo wakwimarira ntacyo wamarira abandi bituma cya gikomere gikura n'inzira bari kubonamo ubuzima ukaba wakugira icyo wowe wimarira nk'uko ubitekerezaga nazo ukagenda uzifunga ariwo uzifungiye ariko iyo ugize wihaye umunezero kumva ko ugomba gukora kandi ugakorera icyo ushaka ukakibona nta kintu cyaguhagarika kandi ubigeraho
nkanje nabigezeho kuko ndishimye na nta gahinda nkigira nta nta mubabaro ntago nkibitekerezaho nta mwanya nkibiha no kuvuga noneho uburi gukora iki ubundi kora massage uri kwikora mu buryo bwa professionalism cyangwa professionalism wabitangiye ryari maze imyaka ibiri ukora massage ni ihe nama wagera ku muntu noneho uri mu kazi ariko agifite icyo gikomere noneho ushaka kubivamo burundu agakomeza ubuzima bushya inama namugira we nabanze yiyumve ukwari yumve nyine ko ari umunyembaraga atekereza ibyagiye bimubaho byose yumve ko nyine byari ngombwa kumubaho ariko ntago ari ngombwa ko bimugumaho we yikureho icyo kintu yumve ko ari sebe byita gute koko ihe morale ko urumva nta morale aba gifitiye akibitekerezaho urumva bayigunga acaka abantu bamuganirize bamwegere bamugira inama biba byiza cyane iyo uganira n'abantu niwigunge umve hari nk'abantu bavumva ko niba mvuye ku kazi wenda hari n'ababa badakunda kuganira na bagenzi babo ukabona ku kazi ari igunze cyangwa ntashaka kuvuga ukagira ngo niko ateye ariko hari igihe aba ari impamvu nawe atabizi nani mwe mutabizi ariko wenda wabizi akabihorera icyiza ni uko aganira n'abantu kuko burya abantu bose siko ari babi hari ubuganiriza bigaterwa n'uko ari cyangwa n'igikomere nawe afite yakuganiriza ibye ukumva ubwo wowe ibyawe nakana iyo bibaye ngombwa rero kubitega amatwi usanga wowe wari wariyishe kandi kwiyica mu mutwe buriya nicyo kintu cya mbere kibi kibaho ariko iyo umaze kwiyakira ukumva warimenye wubwe ku giti cyawe risobanukiwe nta kintu cyiza kibaho uba wumva rwose si wigenda isi ryoshye ndagushimiye Naomi kuba ikiganiro cyiza tugiranye twumvisha ari inzira nini cyane z'inzitane ariko icyo ngusabira umugisha ku Mana komera ibyo waciyemo byose Imana hari igihe izabisubiza nibita byasubizwe zisaha ariko ndabizi neza ko buriya wiringiye Imana nta kintu kimwe kidashoboka kandi cya mbere ni uguhora utekereza yuko uvuga ati ngende umutsinzi ko ndabizi neza ubuzima buri hanze hano ntibworoshye buri muntu wese aho kubera kubwo kugira ubutwari muri we no kwihangana nibyo bituma abasha kuvuga ngo mvuye kuri no murongo ngiye ku wundi so komeza ushikame ukore cyane utere imbere n'ibindi byiza bizaza yes twongeye kubashimira mwe bwo kuri iki kiganiro cya iShot 250 TV show uyu munsi twagize umutumirwa mwiza cyane w'icyuma yatuganije ubuzima bwe bugiye bitandukanye nimutarakora subscribe kora subscribe like comment and share kandi tuzajya tubageza inkuru zigiye zitandukanye yaba ubuzima couples ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ciao we love you.